namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Abakorinto ba mbere ibice 10:31. Ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima nk'abakorera shobuja mukuru badakorera abantu. Muzi yuko muzagororerwa nawe muhawe wa murage kuko mukorera shobuja mukuru Kristo. Abakolosayi 3:23-24. Kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora mujye mubikora byose mu izina ry'Umwami Yesu mushima Imana Data wa twese kubw'uwo. Abakolosayi 3:17. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa. Matayo 5:6. Kuko mwaguzwe igiciro, nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Abakorinto 5:20. Kandi byose ari we bikomokaho akabibeshaho, akaba ari nawe tubikesha icyubahiro kibike iteka ryose. Abaroma 11:36. Kandi unyambaze ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago, nzagukiza nawe uzanshimisha. Zaburi 50:15. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge. Abakorinto 5:19. Ahubwo uwirata yirata ibi yuko asobanukiwe, akamenya yuko ari njye Uwiteka ugirira imbabazi no kutabera no gukiranuka mu isi, kuko ibyo ari byo nishimira, ni ko Uwiteka avuga. Yeremiya 9:23. Ariko njyeweho ndi umunyamubabaro, ndaribwa, Mana agakiza kawe kanshyire hejuru. Zaburi 69:30. Umuntu navuga avuge nk'ubwirijwe n'Imana, nagabura ibyayo abigabure nk'ufite imbaraga Imana itanga, kugira ngo Imana ihimbazwe muri byose ubwa Yesu Kristo nyir'icyubahiro n'ubutware iteka ryose. Amen. Petero 1:4:11.